Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, abakunzi ba Maco TV Show. Ahangaha rero ni kuri Maco TV Show. Turaje rero, turaje kugira ngo tubagezeho uko bimeze n'uko byitwaye. Koko se ya ndege yaba yaraguye? Aha ibingibi ndagira ngo tuze tubirebere hamwe. Muri Minembwe byitwaye gute? Turaza byose tubirebera hamwe, ibiri kubera hariya za Minembwe. Urusaku rw'imbunda rukomeje kumvikana mu bice bigiye bitandukanye, ariko mbere ya byose reka tumanze twakumva aka kantu. Ndagira ngo mukumve, ndagira ngo mukumve rwose. Morning, my brother. Sasa bya bintu byawe ntabwo nibagiwe kugusubiza, ahubwo connexion yaho ntabwo ikora. Ariko Bicumbi, Rubarati, mu Karingi, aho ngaho habereye nk'imperuka. Ahubwo ikibazo cyabaye nyine, urumva bakubye connexion, kugira ngo ube wafotora rero ntabwo byoroshye, ntabwo bikunda. Urumva iriya misozi miremire, kereka nk'iyo ubonye side iri irebaho u Rwanda, kubera ko urumva uri hejuru iriya ku misozi y'Iminembwe, uba ureba u Rwanda hasi. Ubwo rero kubera ko uba uri hasi ahandi ari hejuru cyane, ka connexion hari igihe kaza. Noneho urumva iyo katahari rero, iyo katabonetse kubera uburyo bwa système ntamenya, ntabyumva, nta kundi. Kandi urumva leta yakubye connexion, niyo mpamvu rero twadufoto rero ntabwo wadufotora ngo ubone uko udusendinga. Waramutse utese? Ariko na ya helicopter barayirashe nyine ejo, igarutse gutwara imirambo y'Abarundi barayirashe, ariko nyine ntabwo yahise ihanuka, ahubwo yagiye icumba, ariko ntiwamenya ngo niba yarasubiye ku kibuga cy'indege cya Bujumbura cyangwa se wenda yaraguye muri Tanganyika, nka drone ejo bundi yaguye muri Tanganyika barashe, ntabwo wamenya. Ariko ejo ya helicopter yararashwe. Ahangaha kwari ukugira ngo tuze turebere hamwe munabyumve. Uno ni umuvandimwe wa Clever Bemba, cyangwa muri ba bandi tujya dukunda kwita ko ari imboni zacu, baba bari muri iriya misozi ya Minembwe. Ikibazo cyabayeho, umuntu udafite wifi, kugira ngo uzabone uburyo wagezaho abantu amakuru biragoye. Ni ukuvuga ngo yuri, ndibuka ko nageze Sange, Sange ifite simukadi ya MTN, Sange, no, sorry, Ruvungi haba hari réseau ya MTN. Donc kuva Kamanyora, Gatogota, ukagera Ruvungi ku mazu ya mbere, ahantu batwikiye imodoka yari itwaye ibifaa bya FARDC, aho ngaho hariho connexion ya MTN. Iyo uri kureba muri iyo misozi hejuru, iyo misozi yo hejuru, kuko iyo misozi uba uri kuyireba gutya iri hejuru, iyo misozi yo hejuru nayo iyo iri muri za Murenge, iyo nayo iba irimo connexion ya MTN. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubone umuntu ukubwira amakuru, ni uko akubwira amakuru ari uko yabashije kubona connexion. Gusa mwawumvishe aho harashwe, mwumvishe ko n'indege yaje gutwara inkomere ndetse na za mayiti iraraswa. Ibyo tubyumve rwose, mwumve ko ariko kuri kuriho, indege yaraje iraraswa. Umunsi w'ejo rero byari bikaze, ndetse no muri iki gitondo n'ubundi birakaze. Ni hariya muri Minembwe, aho FARDC, FDLR, Wazalendu, FDNB saa 9 za nijoro baje kugaba ibitero Gakenke, baza kugaba ibitero Gakenke ndetse na Bidegu. Urumva ko ibintu ntabwo byari byiyoroheje hariya Gakenke, ariko amakuru yizewe ni uko amadubu yabakubise irahabavana. Bidegu naho niko byagenze, ndetse n'indege za drone zaje kurasa. Ni ukuvuga ngo kugeza mu masaha 12 za mu gitondo urusaku rw'imbunda rwari rukumvikana, ariko amakuru yizewe atariho ivumbi ni uko intare za Sarambwe ndetse n'amadubu bagerageje kubasubiza inyuma. Icyo kintu tucyumvikaneho neza, basubije inyuma mu buryo bufatika hariya muri kiriya gice cya Point Zéro. Kiriya gice cya Point Zéro naho drone zaje kurasa, baza kurasa hariya za Nyaruhinga umunsi w'ejo, bashaka kugira ngo berekere hariya muri Muriza, ariko ntibigeze bagerayo kuko intare za Sarambwe zabasubije inyuma. Bashakaga kugira ngo baze bave hariya Nyaruhinga, bari gukoresha drone n'ubundi naho bakoreshaga drone, bakaza za Muriza, bagakomeza bakazagera za Kinga, ndetse bakerekera muri kiriya gice cya Rugezi, ariko baza gusanga amadubu n'intare za Sarambwe bamaze kwitegura, babasubiza inyuma. Ukumva ko muri iki gitondo naho hari ibice biri hariya n'ubundi byabyutse byumvikanamo urusaku rw'imbunda, ariko urwo rusaku rw'imbunda n'ubundi bivugitse ko intare za Sarambwe ndetse n'amadubu bakomeje gukora akazi katoroshye muri biriya bice. Ubona ko igisirikare donc leta y'Uburundi na leta ya Kinshasa iri muri wa mugambi wayo wo gukora jenoside yo kwica Abanyamurenge, jenoside iri gukorerwa Abanyamurenge hariya. Hano rero amakuru yizewe ngo ingabo z'Uburundi FDNB zohereje indege ya kajugujugu, nk'uko mwari mumaze kubyumva, muri teritwari ya Minembwe. Bivuga ko zaje gutwara imwe mu mirambo y'abaguye ku rugamba ndetse n'abandi bakomerekeye ku rugamba, barimo n'abayobozi bakuru b'ingabo. Ibi bikaba byabaye nyuma y'ibikorwa bya gisirikari byabereye mu karere k'imisozi miremire, aho ingabo za AFC M23 iyobowe na Afande General Sematama zateze umutego ukomeye waguyemo bamwe mu bayobozi bakuru b'ingabo za FDNB, abandi bagakomereka bikomeye. Ni ukuvuga ngo babateze ambush imwe ya butunda, ubundi barabacapa. Nongere mbabwize ukuri ko no muri iriya misozi ya hariya za iriya misozi miremire, ubu ngubu Fande uzwi ku mazina rya Ekotango Colonel Rapide ariko bavusha imyuna mu buryo bukomeye, bavusha imyuna rwose, ubona ko abamereye nabi mu buryo bukomeye. Uyu munsi turi ku itariki 11, ariko ni ukuvuga ngo bamaze kugerayo ya special force ya M23, kandi ntitwibagirwe ko hari n'izindi ngabo n'ubundi zasohotse zigomba kugira ute, zigomba kujya hariya. Hano rero ngo amakuru yize aturuka n'ubundi mu misozi miremire y'Umurenge, ni mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, aravuga ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zifatanyije n'abambari bazo barimo ingabo z'u Burundi, imitwe ya Wazalendo, umutwe wa FDLR ndetse n'Imbonerakure, ibindi bitero bikomeye mu bice bituwe cyane n'abaturage b'Abanyamurenge. Ibyo bitero byibasiye by'umwihariko inkengero za Point Zéro, agace ka Nyaruhinga, yego, niho harashwe na drone Nyaruhinga, ndetse n'imisozi ihanamiye Kiringi ahari abaturage benshi. Nk'uko amakuru abivuga, ibyo bitero byatangiye mu masaha ya kare k'igitondo, bikorwa mu buryo butunguranye. Amakuru rero avuga ko hari abaturage benshi n'ubundi bakomeretse, n'abandi barapfa, ndetse n'imitungo yabo irangirika. Abaturage bo muri ibyo bice bavuze ko bageze mu bihe bikomeye by'ubwoba kubera ko imirwano yabereye hafi y'ingo zabo, bituma benshi bahunga imiryango yabo bashaka aho bikingirwa n'umutekano, nubwo bigoranye kubera imiterere y'aho hantu n'uko intambara iri kugenda yaguka. Ku rundi ruhande, umutwe wa MRDP Twirwaneho urengera umutekano w'abaturage baho wihutiye gutabara, uhangana n'ibyo bitero. Hano ikintu cyo bashaka, nongere ngibabwire, ni kimwe: FARDC, FDNB, izo za FDLR n'izo za Wazalendo bashaka kugira ngo. Bigarurire Minembwe. Hari umujama w'inshuti yanjye yari ari kumwe, ati ngo Bemba ngo uratubeshya, ngo FDNB ngo na FARDC ngo na Wazalendo ngo bafashe ikibuga cy'indege ngo cya Minembwe. Njyewe naramubwiye ati nubwo uri inshuti yanjye, ariko manzi utari muzima, no kwigarurira centre ya Minembwe byo byonyine byarabananiye. Ni ngo baraza bakapfira. Ejo bundi mwabonye ko hari umukoloneli wa FDNB wafashwe, umusirikare mukuru w'u Burundi. Kugira ngo koloneli afatwe, mwumve aho urugamba rwari rugeze, uko urugamba rwari rumeze. Icyo nababwira kimwe, abaturage b'Umurenge, abaturage b'Iminembwe, icyo navuga kimwe ni uko mbabwira ati mukomeze kwihangana kandi mwikomeze. Ino si dutuyemo ni isi y'ibibazo. Imyaka 18 muyimaze babica, babagirira nabi rwose. Icyo nababwira kimwe, mukomeze mugire kwihangana. Uwiteka Imana arahari, kandi ndahamya nashidikanya ko azabarengera, kandi ko azakomeza kubarengera ibihe byose. Rwose azabarengera, kuko ntabwo Imana ijya yibagirwa abayo. Nubwo muri mu bihe bikomeye, ibihe navuga bidasanzwe, ibihe bitari byiza, ariko igihe kizagera ibihe bibe byiza. Ni ukuvuga ngo izo za Wazalendu, izo za FDNB, izo za FDLR, abo bose umugambi ni uwo kubica, ariko ntabwo Imana izabyemera ko abantu bayo bapfa. Nibyo, bo gupfa bazapfa, bazicwa n'indwara, n'abandi nabo bizajya bigenda gutyo, ariko nemeza ntashidikanya ko Imana iri mu ijuru iri kureba uko ibintu byitwaye. Reka dusimbuke tujye muri teritware ya Masisi. Twababwiye ko hari ibitero byagabwe mu gace ka Nyamitaba ndetse na Muheto, sorry, na Nyakariba. Baraza batwara ibi bindazi, ibi umunyu. Urumva ubugegera bwabo aho bugeze? Nagira ngo murabwumva ubugegera bwabo aho buno bugeze, kuza bakiba imiti, bakiba indazi, bakiba imineke, bakiba umunyu, bakiba isabuni. Urumva aho Wazalendo bageze. Ku makuru ndi gukura hariya kuri terrain, aravuga ko intare za Sarambwe ziri guhiga abo baba baje gukora ibi, baje gutera ibitero hariya. Kugira ngo mubumve, harimo abana bakomoka hariya mu Buraza, harimo uwitwa Sikajeyi Sadiki Kamende, abazi Kamende, Abadivantisite bahariya, harimo abo b'Igisheberi ba Iratuzi, ba Gikovu, n'abandi bana bavuka ari Ikanzenze, aho bita za Kabuga. Ubu hakaba harimo operasiyo hariya za Kibirwa hejuru mu misozi, bari kubashakisha. Andi makuru, bashobora kubura aho bajya, bakiripotinga muri M23, kuko inzira iri hakurya ya Rushoga yose yamaze gufungwa. Hari umuvandimwe wanyandikiye message, nawe ari kumbwira muri biriya bice bya za Mukengwa, iriya za Nyabikeri, ari kumbwira uko bimeze. Ambwira ko yari yagiyeyo agiye kuzanayo kanyanga yepfo za Gasenyera, ngo ariko naho harimo umwuka mubi mubi. Nongere mbivuge ngo harimo umwuka mubi, aho Wazalendu bari kwitana ko ari aba donc bari kwitana ati aba ni aba M23, aba ni aba M23. Ni ukuvuga ngo bacitsemo ibice ku buryo bukomeye. Icyo nababwira kimwe, mucyumve kandi mucyizere, ni uko Wazalendu wo muri Bashari Mokoto bayobowe na General Jean Marie, ari kumwe n'uriya Inyasi Sauri na bariya ba Polo, impera yabo yamaze kurangira. Wazalendu uburyo bagiye bashyira, nubwo wenda yo imitwe yabo igiye kurangira, basubiranamo. Ngiye kuguhereza ingero z'abagiye basubiranamo. Uwitwa Gasongo yasubiranyemo n'uriya Novemba Hoteli, Koroneli Noheli, bararasana, ivumbi riraka iriya hafi ya za Busumba. Bararasana bagera za Mweso, za Mbuyi, bararasana, ivumbi riraka. Uriya Queen Five ariwe bigira abagabo yarasanye na Jean Marie, ivumbi riraka. Wenda bo bongeye gusubirana, bongera kubana. Uwitwa Ngwiti yarasiranye na Masiroga n'uwitwa Bara hariya za Kagusa, ivumbi riraka, riracumba. Bari bagiye kugira ute? Byari bigiye gucika. Uwitwa Mucoma na Safari Mitarako bararasanye, ivumbi riraka. Uyu nguyu wakize yarasanye na Kagiri, ivumbi ryaratse, bari bagiye gushwana, bigiye gufifiya. Uwitwa Tapiruje yarasanye n'abari bayobowe na Munyamariba, kwigendera Munyamariba, ivumbi riraka, bimwe biri sérieux. Urumva ko ari ibintu navuga bijya kugira ute, bijya gutangira bikamanza basubiranamo, ubwumvikane bwabo bukaba buke. Urabyumva? Ubwumvikane bwabo bukaba buke, noneho bakagenda ubwabo bagasubiranamo, bakarasana mu buryo navuga buri sérieux. Ubu na bariya nabo batangiye bicana, abandi biripotinga bari kujya muri M23, bica ba Kivuruga, bica n'abandi. Ubu ngubu nabo iherezo ryabo rirageze. Reka mbabwire yuko abaturage bo muri Bashari Mokoto rwose mwumve ko izo za Wazalendu zaba ziri kubatoteza, iherezo ryabo ryageze. Bakunzi bacu rero, ndabakunda cyane, mbifuriza gukomeza kugira ibyiza, kugira ubuzima, kugira ubugingo, kugira impagarike n'ubuzima bwiza, mugira Imana n'amafaranga. Uwiteka akomeze kwibanira na buri wese wakoze subscribe ahangaha kuri Maco TV Show, wakoze subscribe ku Ntare Official n'ahandi hose dukishaho ibiganiro byacu. Icyo nabifuriza gusa ni ukutatujya kure, kandi mu gihe mukanzeho ikiganiro mujye mukirangiza, kuko ni amakuru y'umwimerere, y'amakuru atarimo ibihuha. Uwiteka rero akomeze abane namwe.